Nuko dutangiye filime yacu. Nyaboneka, hari abatipe baje baguruka hano bitonze, kidogo kidogo, purapura. Ahangaha baraje rero bafata agafuka k'uyu mufande wari uhagaze hakuno. Yari afite agafuka nyine k'akawunga nyine, amuhamagara amashaka nimero z'umukozi wiwe, nkamuhamagare nkamubwira ati: "Vayo hano ushaka utore kano gafuka k'akawunga, mwana." Mu gihe arahamagara rero umukozi wiwe, ahangaha hari abandi batipe baturutse ku ruhande bitonze, kidogo kidogo, bamanuka rwose mpurapura, nta bintu by'urusaku. Baraje gake gake, bucece, mu gace, bitonze. Nyabuneka mu ndebe, ahangaha bafashe cya sikateri yenda kimeze cya kasuku, batangiye gukata umufuka. Nyabuneka mukurikira agafilime, nyagira akantu kabacika n'aka na kamwe. Nyabuneka, ahangaha rero batangiye gukata uriya mufuka rwose. Rero rwa rwa ntuze rwa sikateri rwa rukata indabo nyine, abantu murabizi ko biriya bintu babikatisha indabo, ntibaconga indabo nyine. Mwuka byaramwe iyo ntabwo biba byoroshye. Ahangaha umufuka barawuciye, barawutanabura, baratanabura, barakata neza, bakuraho, bajugunya hakurya iriya. Ahangaha rwose nawe yarakomeje gushaka nimero, haza umukozi we nyine ngo amuhamagare, ngo aze amubwire ati: "We muginga, vayo utere kano gafuka shana, ntongere nsubire ku ikosi mwana, nsubire mu kazi." Urabona ko uyu nguyu rwose ni umusirikare, bwana, ni umusirikare wa danger, umucenero, namwe murabibona. Ahangaha rero n'umutipe wacu bita Ufumbaji yagize gutya na kano karara kiwe rwose bigendanira, bakunda kwiba kubi. Abatipe bariba, nyagasani we, aba batipe bariba we. Ikintu kijyanye no kwiba, aba batipe numva ni insazi. Dore bafashe agaceri k'abandi, bamwe baragasuka he mu ndobo. Mwuka byaro, mujye mundera ukuntu abantu bagira gute, abantu bangiza biyemera. Mwuka byara mwe, ntabwo biba byoroshye. Ahangaha abatipe rero bariba kubi, biba biteye ubwoba. Nyabuneka rero, ahangaha Ufumba yagize gutya, yora agaceri, yora akandi gaceri, arongera yora akandi gaceri, gati: "Sha, atangara ndakugota sha, tanga ndakuvunira umuheto." Ati: "Nanjye ndakuvunira iki? Ndakuvunira umuheto." Nyaka kano gaceri rwose, umva, uyu ni wa muceri rero, uyu ni wa muceri umwe ushobora kurya bwana. Kano gaceri rero, kano gafuka k'agaceri, uyu muceri ni wa wundi nyine umwe, umva, umwe ushobora kurya wari ufite amavunane agakira, wari ufite iki byose bigahita bigacya byagiye kare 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 mu gitondo cya kare, byanyarutse. Uyu ni wa muceri ushobora kurya nawe ukabyibuha, wumva wari igikara ukatuhinduka inzobe. Nyabugasani we, aka gaceri rero ni, umva, ni akaware. Mwuka byarabwe, mukurikira agafilime, nagira akantu kabacika. Ahangaha rero bakomeje gukayura, bagasuka hariya mu ndobo, bakayura, basuka hariya mu ndobo. Nyagasani, afande wacu ntabwo yabibonaga, yari yagize gute? Yari yarangariye muri telefone. Nyagasani, ukuntu telefone ari ikiyobyabwenge! Hano yakomeje guhamagara, yandika utumesaje kuno mu karitazi katazara. Ibi ni ibiki? Ahangaha rero kano rwose bakita ngo ni Thai Premium Rice. Mukurikira agafilime, Thai Premium Rice. Abantu bawushaka rwose bawita ngo ni Mama Africa. Abantu bawushaka rwose mujye kugura uriya muceri, uraryoha muri Nigeria. Nyagasani we, uyu muceri uraryoha muri Nigeria, mujye mujya kuwugura, bawita Mama Africa. The Thai Premium Rice, uyu muceri uraryoha. Uyu ni wa muceri ushobora kurya ukakumara amavunane. Nyagasani we, ahangaha rero bakomeje kwiyorera ka gaceri, bakomeza bakayora gake gake, mpurapura, bitonze, bucece, mu gace, bisukira hariya mu ki? Mu ndobo. Nyagasani, nk'uko mubiruzi rero, abatipi bakomeje gusuka he? Bakomeje gusuka kariya gaceri mu ndobo. Nyagasani, afande ntabwo amenye ngo ikijyambere ni igiki, ntamenye ngo ibijyaho ni ibiki. Mwoka byarabwe, mukurikira agafilime. Ahangaha ntabwo biba byoroshye. Ahangaha abatipe rero baba bagaye icyo bita Abababiloni, Abababiloni baba bagaye. Nyagasani, iyi baba barimo bariba, baducucura utwacu nyine, badusubiza ku masuka. Nyagasani, mujye mucunga, ntimugaherere mu matelefone ngo mujye kugira gute n'iki n'iki. Nuherera mu matelefone uzashiduka bagize gute? Uzashiduka bakurangara nyine, bakurebesheje i Nyanza. Uyu mutipe, aba batipe nabo rero, Fumbaji na kano kajene kiwe baba bagendana, bagize gutya, afande baramunyanganyije mu muceri bahawutwaye. Nuko birukase, baragurutse, barirukanka, barirukanka. Dore mwuka byaramo, dore uko biruka sha, mundebere namwe. Murakanwa nk'ibisambo mwa bakaritasi, muri ibisambo, murakanwa nk'ibisambo mwagegera mwe. Baba data we, ahangaha rero wa mutipe yahoze ahamagara kare mu kanya, mukoringa gake gake, kidogo kidogo, yaje irukanka n'ingorofani, avuga ati: "Njye naje nirukanka na wheelbarrow, nje gutora iki? Nje kwitora akaware, nje kwitora agaceri. Njye mba nahatakaye mwana, mba nahatakaye, mba nahasesekaye." Ahangaha rero nta kindi cyabaye. Hakuno rero baje birukanka, ba batipe nabo baje baguruka nyine. Ufumbaji na mushuti we baje baguruka. Ati tunyaruke mwanze, tunyaruke, tugire bataragira, tugire bucece gake mu gake, bataza kudufata, bataza kujya gute, bataza kuducakira, bakavurira mu mavi. Nyagasani, uburyo agafilime nagira akantu kabacika. Hari bageze hakuno baritsimba. Noneho wa mutipe nawe wa mukozi nyine ategera kuri afande. Amaze kuhakandagira rero akatisha neza n'ingorofani, avuga ati reka nyiviringe ewana, reka nyikate nongere nyiviringe ingorofani yanjye rwose. Yaramurebye amuga ati ese sha bimeze bite ko mba mbona uba watinze, wagira ugahera hirya iriya, we nta n'isoni ufite wa mukaritasi, urangiye mba afite umwanya wo kwirirwa mpagaze ahangaha, we mba afite umwanya wo kwirirwa mpagaze ahangaha wa muginga we, bite byawe abari gani? Atari ko afande rwose ntabwo narininze cyane bikabije, nari ngiye kwitengera gutya miteza nyine tu niki nari ngiye kwimanukira hagwanda. Bwana ahangaha rero umutipe nawe yari yahatakaye, yari yahageze rwose nta bintu by'ibishigikora iki niki, mugakurikire mwitonze. Ahangaha rero uyu mutipe rwose yambwiye atari kundi wa muginga we, gafata agafuka vuba vuba nyine k'agaceri kundi ushyire mu ngorofani ugende, kandi nuko ntuzongere gutinda n'ikindi gihe. Gafani ndakumva rwose ntabwo uzongera gutinda. Mu kureba rero neza yitonze yaje gusanga ka gafuka bagatabuye. Nyagasani, ukurikiye agafilime, baba data we tiko bagakasa afande. Ati Imana yanjye, ati ibyo ni ibiki bahu, ibyo ni ibiki, ibi ni ibiki mwuka byarama. Baba data we ntabwo bishoboka, agafuka nyine akazanye kuzuye kameze neza, bagakase ryari, cyagenze bite? Yampaye yaje no kubona ukuntu banagacimbuye neza n'akantu bacimbuye ku mufuka hejuru, yaje kukabona hasi arakitegereza, urakora iki? Biragenda biti? Ahangaha yacunze rero, areba epfo areba hirya, asa umuntu ukoze ibintu ni nani? Uyu muntu ni muntu ki ukoze ibintu koko? Wakanyereka. Yasa yimanukira gake gake, amanuka yirukanka gake gake, nkarebe niba hari umuntu wabura epfo iyo ngiyo ari waba ubikoze. Yamanutse gake gake kidogo kidogo yitonze, aramanuka rwose. Mugakurikire mwitonze nyabuneka. Nuko yakomeje kugenda ashakisha hirya no hino, ashakisha ngo arebe niba hari umuntu wabura epfo iyo ngiyo aho umaze kumucira iki, kumucira umufuka wa karayisi. Mukurikira agafilime nanone. Ahangaha arageze hakuno, arareba epfo, arareba haruguru, arashakisha neza, arahiga, areba epfo iyo ngiyo, nta muntu, ntaki, ntabe baba data we, ntabe n'inyoni. Yararebye rwose aritegereza neza, arabona nta muntu uhari. Arakomeza arashakisha hirya, arashakisha hino, yageze gute? Yahebye, yabuze umuntu ugize gute umuceri umufuka w'iki wa karayisi. Nyaboneka kurya agafilime hano byaramucanze, avuga ati si ni ibiki bahu, ibi ni ibiki koko? Kandi nyamara abatipe bamaze kunyarukara, dore ngabo bitsimbye bo bita ufumpaji na mushuti we. Mukuri cyaga filime nyaboneka nagira akantu kabacika. Ahangaha rero yaje abatipe bageze hakuno bitsimba no ku ruhande nyine ku gikuta cyiza cy'umuryango hari wa portail, bafata ka gaceri neza bagasoka muri kara gafuka kabo bari bizaniye. Muri abajura nabo rero, abajura nitesha mutwe, abajura nakasa mutwe, muri abajura nabo bigendanira ubuntu bw'ubufuka, bakigendanira ubuntu bw'iki ewana, intwaro zose baba bazifitiye, nta hantu wapfa kubacikira rero. Ahangaha rero bizanira agafuka, agaceri bagasukamo neza bitonze, bakarundamo, bavuga ati kano gaceri karyoha kubi, ntabwo twagasiga, ntabwo twagacikwa, ewana tugomba kukanyarukana natwe tukajya tukaryaho twitonze. Mwuka byabo gukurikira agafilime. Ahangaha rwose agaceri bagasutse mu gafuka kabo, barasukamo rwose, baramininuza nk'abavuye kugira gute, bavuye kukagura cyangwa bavuye kugakorera, ewana gukurikira agafilime. Ahangaha yabwiye afande we no mukozi abwiye afande we ati ibi ni ibiki koko, ibi ni ibiki rwose? Nge aramamagara ngo nze gutora agaceri ngasanga umufuka bawucimbagwa bugize uburere. Atari ko afande ibi ni ibiki ko nta kintu uri murambwira ikizima gifatika, ndajyana no muceri umeze gutya, ndawujyana umeze uku nguku uri, umbwiza ukuri n'ukuri, mbwiza ukuri, ibi ni ibiki? Ngewe umuceri umeze gutya nawujyana ngo bigende bite? Yambwiye atari ko se nanjye birancanze mwana, nanjye birancanze n'ukuri. Umva wowe reka nkubwire, utuje ugiye gatoya, ndaje nze mbanze mbikurikirane, ndongera nkuhamagare uzugire, uzongere utorere rwose, utore umuceri nimara kubona umuntu uwutwaye. Ugiye bukarenze, simbuka agenda, ubwo nta kindi kintu nakora. Afande hano byaramucanze nyabuneka, byaramucanze, aravuga ati se umukaritasi umemukiye gutya ninde? Uyu mukaritasi rwose ukoze ibintu ni nani? Yataga umujyi ni mutu gani? Ahangaha byaramucanze, afata ka gafuka neza arakazingazinga, aravuga ati nyine nta kundi baragemeje, reka nemere nyine ngashyire ku ruhande hano hirya, ariko reka nshakishe umuntu ugeze gute, uyu muntu unyinishije. Mu gaterwa rero yabonye n'ahantu hajyameneka umuceri nyine mu nzira agenda abona hano hajyameneka umuceri, intete z'umuceri, ahabona ukuntu zagiye zimeneka mu muhanda, zimeneka mu muhanda. Ati Ati ibi ni ibikibaho? Ati nyamara ndamutse nkurikiye aha hantu naza kwifatira abakaritasi, naza kwifatira abaginga bahagize gute, banyibye. Kurikira agafilime. Ahangaha ugiye abona ahantu umusheri wagiye umeneka, abona ahantu wagiye unyanyagira mu muhanda, aravuga ati ahangaha byanze bikunze, ahangaha niho bagiye bawunyuza, ahantu bagiye bawuyora bawumena, ni ahangaha bagiye bawunyuza. Yarateragira gutya arareba, aravuga ati shati ahangaha niho hanyaho. Bano batipe nabo rero bamaze kuwukokora mu kanya, nta kindi bakoze, bafashe akagafuka kabo barakazingazinga neza, aka kadobo bagashyira ku ruhande. Aravuga ati shati ugiye ahangaha wahawe we, turaza kukuvuna mu kanya, tuza kuguteka mu kanya, shati tukurye twumve ukuntu tumererwa neza. Ahangaha rero bano batipe n'undi banze gushirwa, bakomeje bacungacunga bavuga bati reka ducungure umufana atadufata akavunira mu mavi. Nyagasani, kuri cya gafilime. Ahangaha Fante nawe rero yakomeje kubona nyine ahantu bagiye banyura, areba ahantu bagiye baca, ahantu bagiye bamena umuceri mu nzira mu muhanda, aravuga ati ahangaha ngomba kuhakurikira, ahangaha ngomba kuhomeka nkamenya ngo ni ibiki bijya mbere. Yaje azamuka gake gake rero, azamuka kidogo kidogo, dore ukuntu bagiye bawunyanyagiza sha. Mundebere mwuka bya muzi kuri abanyagejeje umuntu yawurya, wana akazinduka ajya guhinga imishike, akayicyura neza neza, wana ndebere mwuka byaramo. Ahangaha yaje akurikira rero, yaje yomeka imihanda, azakurikira ahantu hose bagiye bamena iki, bamena umuceri. Yaje yometse azamuka gake gake, kidogo kidogo, mpora yitonze, avuga ati jyewe n'ubundi nagiye ku ikosi, n'ubundi menyereye kugenda gahoro gahoro, nta mpamvu gusakurisha iki ibikweto, wana umva kugenda gake gake ninagira. Ahangaha rero bano batipe nabo nyamwaka ati mva rero kamubwire, ubu tugiye kubanza cunge neza ndebe yuko ari bumanuke cyangwa se n'aka gafuka gasigaye nako tukatwara. Reka ducunge neza wa kintu, tumucunge neza, usanga none yarangaye tukagatwara n'akari agafuka tukayora n'undi. Bageze ahangaha rero bamwe barazamuka gake gake, bamwe baracungacunga bacungacunga. Nyamuneka mukurikira agafilime, nagira akantu kabacanga mu kuzamuka hano. Maze mubona agize gute, arimo aramanuka gake gake, azareba iki, azareba uburari bw'ahantu bagiye banyura. Yaba data we bakubitanye amaso. Mukurikira agafilime rero, kandi arimo arazamuka, arimo arakurikirana, niho bitsimbye bano bakaritasi, niho bitsimbye bano bajene. Nko kabya mukurikira agafilime, nagira akantu kabacika. Ahangaha rero baje barongera bagaruka bitsimba ahangaha, turapfuye rero karabaye wa kintu. Abatipanga batagiye gushya ubwoba, ati turapfuye rero karabaye birarangiye. Ati wa gikaritasi turabigeza dute ko ndewe ibintu byose bikiri hano tukibifite, n'umuceri n'ibiki. Ati dore araje aramanutse, none kamanutse ntabwo ari buvunire umuntu mu mavi, arica umuntu ndagasha. Yawe data we tubigeze dute rero. Hano yaje yirukanka rero, n'umusirikare wacu rwose yaje aguruka akurikiranye ahantu umuceri wagiye umeneka nyine tu, agenda ahareba ahacunga neza, avuga ati uko byagenda kose ni muri zice baba bakatiye. No mutipe yatekereza avuga ati sha reka nkubwire izi kintu twakora, reka nkwereke wewe ko mahangaha uri kumva mahangaha ngiye kugenda murangaze gake gake, murangaze kidogo kidogo, none wowe utukanyarukana fast fast, uri kumva ngiye kumurangaza hariya, mubwira utuntu n'iki n'iki nyine, mubwira ahantu nyine ibintu n'iki n'iki, none wowe ugira gute kano gace nako tugira gute tukanyarukana. Ibipangu bamaze kuyuzuza kuri ibisambo bizi ubwenge, nyagasani ibisambo bizi ubwenge mu buryo buteye ubwoba. Ahangaha bamaze kujya rero umugambi yegira neza nyine nk'umuntu utazi ikijyambere nyine, nk'umuntu wivira hariya mwari rwa rugo nk'iki n'iki nyine, namwe murabibona yikuye mu isura y'iki, yikuye mu isura y'ibisambo, yishyira mu isura y'abantu bazima nyine basanzwe batari ibisambo nyine. Yizamukira gutyo rero, yigize gutyo nk'umuntu nyine uri aho ngaho ebwana, nuko yizamukiye avuga ati jyewe none sinatekeye umutwe abantu bakeya, nawutekeye benshi. Uyu nguyu ntabwo ari wari bubunanire rero, nawe ndawugutekera wumirwe. Ahangaha rero nyabuneka mukurikira agafilime, yaje gutya yihurishwa na afande rura mufande bamaze kwiba umuceri, agiye kumutambukaho yaramucakira avuga ati niko sha reka mbaze nkubaze amakuru ho gatoya, nta muntu wawubonye wirukanka gutyo kuko mu muhanda afite akantu k'agaceri mu ntoki n'iki, nta muntu wawubonye, nta muntu wawukunyuzeho. Ati umuntu wirukanka afite umuceri urabarya nyine uraba, ati nawe umuhuye. Ati mva duhuye anga yafatiyeho dore yirukanka nyakabwana dore ikurikiye urukwavu, arirukanse dore akaseruguririya akata hirya y'abana. Urakoze cyane, ariko uretse kugenda gatoya, yaragiye kugenda ngo ati ubaye uretse gatoya, ati wowe uretse kunkorera umuti n'iki, ati nyine ngaho mba n'akantu nyine ngura n'akantu nyine kurya nyine, mba ngoye n'amakuru we n'akantu maye, ati baye uretse nyine baretse mbanze ngugure mutemo n'icyayi, ushakire na sengese ugende winywera icyayi. Bwana kuri cya gafilime rero ahangaha yakuyemo akanoti avuga ati pu akira aka ngaka sha, akira uno munote bubiri genda ufate akantu hirya iriya. Fata akantu, ngaho simbuka, ihute, ngaho genda, fatiraho, si byose ntibihagije. Umva reka nkubwire rwose, iyo ushaka no kuma nandi ariko ukananyongera nandi, ati guma nayo ngarahagije mwana, guma nayo ngarahagije, ahubwo reka nkubwire ngwino tugende ujye kunyereka ahantu uwo muntu yaba ahagaze. Jya kuhanyereka ahantu yaba ahagaze, ahubwo nanakongera nandi maze no kuhanyereka, wowe tugende nutugende ujye kuhanyereka. Ati okay nta kibazo, ntutugende wowe uno tugende ntugire ikibazo. Nuko yamuzamukanye rero amanyanga y'ibisambo rero mwuka byaramwishe ntiwapfa kuyashona. Ahangaha bano batipe bafite amanyanga ateye ubwoba nyagasani, baba data we kuri cya gafilimi. Ahangaha yamuzamuka yamuga ati wowe rero iturize, njye ahantu ari nahabonye, aha n'ahantu ari ndahazi neza, nyuma kwiyerekera igihe makwereka rwose wifatira ingegera, ufate ingegera hakiri kare nyagasani. Nuko yamuzamukanye rero yamumanukanye gutyo gake gake, yamuga ati wowe rero wigira ubwoba wihangayika, dore ari mwanga muri no nzu hano, ahangaha muri no guni rya hano, tunga mwanga muri iri guni bari kurebera ahangaha niho ari, uko byagera kose niho yikati, niho yikase. Mu kuhagera rero azamutse gake gake avuga ati ngiye kwifatira umukaritasi, mu gihe azamutse gahoro gahoro agenda gake gake ngo yifatire umujene, aje gake gake yasanze habe n'inyoni, yasanze habe ye baba data we. Gusa yarasanga ahantu wamenetse, asanga nyine yarahari koko nkuko yabimubwiraga, asanga yarahahagaze akora hasi abona umuceri nyine wahamenetse, abatse ko yarari ahangaha agiye bishoboka bite? Ati rwose afande yarari ahangaha ni ukuri kw'Imana, dore nimusize ahangaha, dore nanga yari nahangaha do yarari naha yarari, naho uri kumbeshya mu karitasi we. Ati reka nkubwize ukuri, ati ni umuntu yari afite akantu rwose mu ntoki n'iki, ati yarahagaze ahangaha, yarahagaze naha yarari ni ukuri. Ati none se uretse kubeshya ubu yabagiye hehe? Ubu yabagiye ngaho ugendere nyine, nawe ntacyo mfashije nyine, igendere mva mu nzira agenda, ariko ndahinza ncunge neza, noneho ndahinza ncunge neza ngire gute ndaza kwifatira umukaritasi. Ahangaha na mutipe rero yasenyarukira avuga ati isigarire mu byawe nyine, nanjye pfa kuba nagiye nkweretse ahantu yarari, ni n'amafaranga abajyanyarukanye, hari ikindi nisigara ubwera bwera kandi n'uwo bijyanye ndamuzi. Mbega ibijura ukuntu biza ubwenge, mbega ibisambo we, ni imipangu yose ni ukuri. Ahangaha rero yakomeje kubwerabwera no ku gipangu cy'abandi, akomeza abwerabwera acunga mwimbere avuga ati sha, ati uko byagenda kose ndacunga mwimbere. Yakubise ku rugi avuga ati ngenda kubita none nakomange mbabwire banakingure, abari mwimbere ni bantu ki menye ngo ubundi agaceri kanjye kakwamiye he, akora mucero banzo ryoha kubi, musharinze kwirukanga inyuma bakuyeho akantu ka mirongo kamwe, ahenze kwirukanga inyuma koko waba data, uriya mucero bazo ryoshye pe, bazuvura n'amavunane si gusa. Ahangaha rero umusirikare wacu byaramucanze, no mu rwose n'umufande wacu byaramucanze, aravuga ati ibi ni ibiki baho, ibi ni ibiki koko. Yazamutse ahangaha avuga ati reka nundi nisubire inyuma ndabona bincanze, dara n'ubundi nta kundi kuntu nabigenza. Mu kureba hakuno ntumbaze ngo yahabonye iki, ntumbaze ngo yabonye iki, bwana. Ahangaha amareba rero acungacunga avuga ati se aba bakaritasi koko, mana yanjye ibi ni ibiki? Ariko ubonye kuno mu karitasi ni ukuri, sha namurasa mu gatafari ni ukuri, agahumetso ntakamena, nta bintu by'imishingiko nta miyaga nashyiramo, reka nta miyaga. Byaramucanze no mutipe wacu rero w'umufande byaramucanze, aravuga ati ngewe ubu ngubu mbuze ikintu nakora, reka nundi nizamukire, ahangaha nta kintu nabihinduraho, ubu nyine ako batwaye nyine bagatwaye, ako bagize gute bagize byarangiye, reka neme nyine nisubire inyuma nigendere, nitware na kariya nako ntaza gushiduka nako ngahombye. Abatipe rero baramuraragije, yewe gadata we, ibijura murabizi ubwenge, umva bamucanze mu bwonko, bamukina mu mutwe neza, baramukina, baramubara neza, baramurangiza. Baba data we, abantu banjye mujye mucunga abantu b'ibisambo rwose, bana baba barashikoye barashigitse imipango baba barayipaza kugira ngo babaye muri kaminuza kwiga ubusambo, cyangwa bafite inuzi impamyabumenyi mu kwiba. Hakuno rero mukurikira agafilime, mukurikiye munarebe, ahangaha yakomeje kugira akebaguzwa, areba hirya, areba hino, avuga ati kose ni gute ubu ngubu bakaritasi banyiba gutya koko, umuntu wije nkanjye koko, uno musirikare nkanjye bakanyiba. Mu gukurikirana neza rero yaje kubona ka gafuka nako yasize ku muhanda, abona abatipe agira gute akanyarukana, bagatera riba de barakirukanganye, barakaguruka, dore nk'abo bararembereye ni ukuri kw'Imana, barakirukanganye. Afande nawe rero mu kuzaguruka yashanze abatipe bagize gute, banyarutse kera bayi imihanda dore bayogoze bayirangije. Yaje yirukanka inyuma yabo rero. Mukuri cyaga filime araza kubafata cyangwa se ntabwo araza kubafata nyagasani. Mukuri cyaga filime gusa nyine yanze yuko batwara kariya karobo k'umuceri, ashiduka bageze gute? Ashiduka batwaye umuceri wose nyagasani. Mukuri cyaga filime ahangaha niho gafilime kacu karangiriye. Ndabakunda cyane, ni Firizo Films nk'ibisanzwe. Ciao ciao.